N'uyu munsi turateka iki koko? Franka! Mame, uncle. Bari hano. Umva, simbuka hariya haruguru kuri butike, uzane inyanya z'ijana. Abantu bo bampamagara bo, uretse abanze nita buri muntu. Abantu bo bampamagara baba bumva inzara imeze nabi, nabo bakirwa bahamagara nta mushoro. Genda hariya haruguru uzane inyanya z'ijana, indagara za senkani, mu bwago bagukope n'ubuto bwa senkani, ejo nzamuha. Ariko se bro, utwo tuntu wowe wenyine urabizi kurya nk'uwicariye umwobo. Utwo tuntu na kariya karo konyine kariya k'ubugari. Akoze sha, inda wavanye mu cyaro, hano turi mu mujyi. Nimba inda yawe waragiye ukayikwedura, sibyo? Nimba wumva ukeneye kurya byinshi, uzasubire mu cyaro vuba, sibyo? Grand frère se, grand frère ariyo, musize nabi. Imana y'u Rwanda, grand frère arihaye. Ubu ni iki gitondo rero kigiye kumureba. Uriya muneza shawe, tuzabyumvikanaho. Imana y'ubuzima basigaye rwose, uwo nabyaye nta n'izina ry'Imana. Ese ubu ngubu? Mwiriwe. Mwiriwe. Si ubu bantu baba baza kunsagarira. Se ni weho mwana we, urakoze, uzi nkukumbuye. Ba wicaye. Noneho nari mbizi ko uraza, kuko usanzwe dusanze ngiye guteka. Umeze ute se? Meze neza ku buryo wowe utabyumva. Si ubundi wowe ntabwo uri kubibona do, meze neza, nta kibazo. Ngana kubona warubatse. Pe, nari ngiye guteka, wagira ngo nari mbizi ko uraza. Ugiye guteka iki se? Wagira ngo nari mbizi ko uraza. Dore ubu aka kanya usanze maze gutuma akana kuri busheri, kagiye kugenda kazanye inyama. Ahubwo se ntako muhuye? Turahuye, ariko kariya kana kanyu mbonye katoroshye. Gute se? Kandebye cyane. Apo, ni iby'abana b'ubu, niko babaye. Utwana tw'ubu niko twabaye. Ni umutekano, nta kibazo, meze neza. Si ubu ntabwo uri kubibona, meze neza hamwe utabyumva wowe. Ndabona uwo wazanye uno munsi noneho ari aho aha kanigendere, wabona unankubise. Chéri, usigaye unendeka. Reka reka, ntabwo ngewe nagutendeka. Dore kariya kana, umuntu kari kuvuga ni umusisita twiganye muri university. Ubundi kari kuvuga ni mubyara wanjye, kubera ko katamuzi. Ubwana buba buzi buri wese ngo ni umuntu atereta. Ntabwo naguca inyuma. Iyo nsanga unendeka ntakwiyamenya. Make. Amaso. Ntabwo nagukora, dore n'iryo kosa sinarikora. Ntabwo nakora ikosa ryo kuguca inyuma so, ntabyo nakora rwose. Ibyo mbona ku munwa ni ibi? Ni irindazi nanywesheje icyayi mu gitondo, nuko nibagiwe gukaraba ku munwa. Uzi ubu narya nka kwima? Uko ubizi mu buzima njya mbikora, ntabyo nakora. Ntabwo narya ngo si ubu narya nka kwima, nta nuko byanagenda. Nari nkatangaye ugiye kurya ukanywa. Aya, ntabwo nakwiba rwose. Reka, sibye nawe, n'umuryango wacu nta muntu wigeze agira indambi ku buryo yarya ngo yimeshe rimwe. Reka reka, jyewe kumana ntabwo nakora. Ni byiza cyane. Ahubwo si we, namwe mumeze mute? Sha, tumeze neza. Mwebwe se? Ubibona? Uryohe. Yo, uncle, arambunije neza neza, arambwiye ngo ubuto ntabwo yabuduko, ampaye indagara n'ubunyobwa. Ubuto ejo bundi bwafashe nabwo ntabwo bumwiye. Abana b'ubu mwabaye muto, ngenda gutumenya mukirukankira kuri butike ubizo bacuruza inyama. Hirwanira inyama ko se wagira inyanya n'indagara n'ubunyobwa n'amavuta? 100 roma ese nizo zayikuzamo icyo kiro cy'inyama? Nari nibagiwe kukubwira nimugoroba mvuye ku kazi namusigiye ibiceri, ahubwo nari nibagiwe kukubwira ko namusigiye amafaranga. Simbuka ugenda guha ikiro cy'inyama, inyama nziza nziza nziza. Ko se iyo nyabingi yari guteye ikubwira ngo ntume indagara, none ukaba ubihinduka ukavuga inyama, wari wayikuye? Njye mureka kwirarira. Ngaho se genda, ubundi ndaburana nawe. Wabona uno mubebe agiye gutuma nirira neza, ubundi n'indagara zendaga kumera mu Kariya kana karananiye, buri gihe ngatuma inyama kakirukanya muri butike. Muri butike z'iwanyu kuri zacuruza inyama? Oya, ntabwo zibaye. Utwana karabona umuntu nkawe nakibukaga kugaburira indagara. Dore n'iyi telefone ubona, niwe nari nayiguriye, ariko kariya kana kaba gashaka kunsebya imbere yawe. Sinzi ukuntu kabaye. Buri gihe iyo haje abashyitsi kaba kaza kishyarutse, kaba gashaka ako ubura nzakagenza. Nubwo wajya kungaburira kambwira ibindi bigambo wagira ngo sinzi uko kabaye.